Nitwawe imbabazi Esperance. Nge numvaga yuko ikibazo ari icyanjye genyine, ariko naje gusanga hari na bagenzi banjye tujije ikibazo, hari abigaga nabi, hari n'abariretse banarivamo, bamwe banigira i Kigali, abandi barakomeza. Ariko njyewe ikibazo nge nari mfite, nari mfungishije umubyeyi, noneho umubyeyi wanjye nge nkajya mugemurira Nyamagabe. Imvura ikanyagira nkanatemba nkanihirika rwose nkanavunika, nagera no mu rugo ugasanga barumuna banjye wenda na n'ubuzima bwo kubaho bafite. Ariko ubwo naganiriye n'abandi nsanga duhujije ibibazo muri iryo tsinda, noneho aho nza kugira n'ikindi kibazo bakajya baza kwishyuza imitungo mu rugo. Nari mfite ingurube, nakumva ngo baraje nkayijyana mu ishyamba nkaryamana nayo ngo batayitwara. Kandi kuko iyo ngurube nari kwishyura imitungo yenda iwacu bari barimo, ariko nyuma naje gutekereza ndavuga nti byanze bikunze yenda uyu muntu uri kwishyura iyo ngurube ko yarigeze nko mu gaciro k'20 byibuze hari icyagabanukaho. Ingurube baje kuza noneho ndaceceka ndabandeka baze, naramuka ari umuyobozi turumvikana noneho tubare amafaranga yayo, noneho uwo muntu bayamwandikire noneho tumenye umubare w'ayasigaye. Umva mbikoze nuje, ariko njye nkajya nicara nkasenga nkavuga ngo Mana uwa mu bushobozi bw'uburyo twajya twishyuramo imitungo njye na barumuna banjye, yenda byatuza tukajya tubasha korora tukabona natwe icyaduteza imbere. Icyo gihe hari umuntu watwishyuzaga imitungo twari duturanye, njyewe ubwanjye nza kumusanga ndamuganiriza ndamuganiriza kuruzi mbasha kujya guhinga, ni ahantu wanyereka nkajya njya guhinga, noneho tukajya tubara nkabasha kwishyura imitungo mutwishyuza. Uwo mumama yaje kungemerera pe bajya nguzanya n'urundi rubyiruko tukagenda tugahinga akatubarira, twamwishyuye amafaranga 25,000 andi aratubabarira atwandikira urupapuro. Ibyo nabyo numva ni ikintu cyiza cyane, kuko naganiriye n'urubyiruko rugenzi rwanjye rukamfasha nanjye nkarufasha biturutse muri uyu mushinga gihuza. Ikindi kintu, hari umusaza nawe duturanye mu by'ukuri ubu ni papa, ni umusaza wanjye yabuze abe ariko arankunda ku buryo turagenda tukaganira, akambwira amateka y'ibyabaye, akambwira ukuntu imiryango yacu yahemukiraga imiryango yabo, ariko tukaganira akabasha kumbwira ku byabaye muri Jenoside. Ubwo mu itsinda mbamo tuza gupanga uburyo ki twazajya gufasha abo bantu. Ndabyibuka mu mudugudu wacu twateguye gufasha abantu 3 harimo n'uwo musaza, dufite imbaraga pe turagenda tugahinga, ufite ikibazo tukabasha kugikemura tukagenda tukamukorera. Ubu aho tubashije kuba tugeze mu matsinda yo kwizigama, kuko turizigama tukanahinga tukagurirana n'abanyeshuri, nimba bagiye nko ku ishuri tukaba twavuga tuti umunyeshuri akeneye amakayi tukaba twamukiranyiriza nk'amakayi tukamugurira. Ubwo mu kwizigama twizigama rimwe mu cyumweru, tukizigama imigabane 3 cyangwa se 2 bitewe n'uko umuntu yifite. Ubwo tugiye kurasa ku ntego, buri wese afata ubwizigame bwiwe, inyungu nazo tukazigabana mu mutuzo. Kandi twamaze kwizerana kuko ntawabasha kwambura itsinda nk'uko kandi mu yandi matsinda tugenda tubyumva bakayambura, kuko ndakeka tumaze uyu mwaka waba ari umwaka wa 3 twaba tugiye kurasa ku ntego, nta kibazo twigeze duhura nacyo cy'amatsinda kuko ntabwo tujya tubasha kwambura turishyura kuko twahurije hamwe turizerana. Ubwo ikindi kintu natangaho ubuhamya waka kanya aho tugeze, nta muntu muri twebwe wakwifuza ngo yakenera ikingiki. Yego dufite imbaraga nkeya, ariko imbaraga dufite kuko twamaze kubohoka mu mutima tukumva turatuje, mu ntambara twabaga dufite mu mitima yacu kubera twabiganiriyeho dushyize hamwe, buri wese akaganiriza mugenzi we tukumva turatuje. Ndakeka ko nta kibazo tubasha kugira, nimba umunyamuryango akeneye amafaranga arayabona kuko akoresha amafaranga nakemura ibibazo byacu kubw'uko kwizerana twagiranye. Ubwo dukora turi imibare mirongo, turi abantu 30, mwabo 30 harimo n'abanyeshuri, ariko ubuzima bw'abanyeshuri nyine mwamuhuzi, ariko yari mu biruhuko barakora, baba bagiye ku ishuri bagasigamo nk'umwishingizi agasigaramo ukorera mu mwanya we mu bikorwa tugenda dukora.
ikindi kintu ubwo narasa kunego wenda cyanyuma na nyuma mu bijyanye n'amatsinda yacu twapanze umushinga turavuga tuti mu bantu 30 dufite nago twajya duhinga gusa cyase ngo twizigamye gusa nani kintu gicuruza dupanga umushinga wo kuba twacuruza tukajya turangura imyaka kuko imyaka yeze tugahindukira tukayisubiza turongera turavuga tuti buri munyamuryango akagombye kugira icyungo yakagombye korora tugenda tugurirana ingurube ubu tumaze bw'abantu 30 tubagurira ingurube numva ko ari ikintu cyiza cyane nacyo twashimira umushinga duhuza wabashije kutugezaho icyo nakwiyifuriza nanifuriza abagenzi banjye uko twaguma muri iyo duhuze tukagumya tukaganira ufite ikibazo akakibwira mugenzi we tukungikanya nakoze n'ibyo nabasha kuvuga Esperance arakoze cyane hari akana komojeho rwose tujya duhura nako ndetse ni n'ikibazo ikintu kijyanye no kwishyura imitungo kwishyura ibyangijwe mu gihe cya genocide iki kigaragazwa nka kimwe mu bibazo binabangamiye inzira y'ubumwe n'ubwiyunge ku banyarwanda kuko buriya niba harabayeho urubanza umwanzuro ukavamo ko umuntu runaka agomba kwishyura uvuga ngo wa muntu warokotse genocide mu by'ukuri nubwo haba harabayeho urubanza kuri we iyo umwegera ukamutega amatwi bajya batubwira ko aba yumva nta butabera yabo kandi koko hari ikintu kiba kikibura nyuma y'icyo gihe cyose kiba gishize iyo myaka yose ntabwo ari ibintu biba byoroshye ndetse hari na hamwe tunagera ugasanga ushobora kumva wenda nk'ibyo wagomba kumwishyura umuntu akaba yabitekereza rimwe na rimwe wumva ari bidafite wenda agaciro kanini cyane mu mafaranga ari amafaranga umuntu umwe ashobora no kumva akavuga ati se aya ngaya ko ari make ariko buri ikintu bita ubutabera ni ikintu gikomeye kandi rimwe na rimwe niba twakurikiye na buriya buhamya bwe ikibazo kinakomezwa n'abo bireba abo bagomba kwishyura kuba harimo ubushake buke kutita ku bintu niba ari agasuzuguro niba ari iki bifite uburyo bikomeretsa ba bandi bagombye kuba wenda barahawe n'ubutabera bakishyurwa n'iyo mitungo kuko hari ahantu hamwe na hamwe twari dufite nk'abantu ugasanga niba ari nk'ibihumbi wenda nk'ijana 80 bagomba kuzamwishyura ariko bitewe n'aho atuye atega nka moto y'ibihumbi nk'icumi agiye gukurikirana icyo kibazo sibyo kubera ko mu mutima we hari uburyo bimubujije amahoro harabe bimwibutsa ibintu nk'ibyo byose rero rimwe na rimwe ni nk'iriya gahunda ni nk'iriya gahunda yo gutanga imbabazi cyangwa se kuzisaba no kuzitanga uwo bireba imyitwarire agize kenshi cyane bihindura byinshi aho rero niho twagiye twinjiramo nka duhuze dufasha abantu tukereka umuntu ko hari uburyo ashobora gucisha make agashyira mu gaciro atikinze inyuma y'amategeko ngo avuge ngo nyuma y'imyaka muzi ko amategeko hari uburyo agenda nyine akurikiranye ibintu ariko twereka abantu ko ushobora niba navuga ngo koroshya ubuzima ugatekereza nawe ariho dufite n'urubyiruko nka kuriya hari n'abandi dufite bagiye bafata n'iya mbere ngira ngo nimusange ibintu nk'ibyo birahari akaba yatera intambwe akishyurira nk'umubyeyi we rimwe na rimwe n'uwo mubyeyi we batanumvikana ariko bitewe n'ipfunwe cyangwa igisebo birimo bizana ku muryango nawe nubwo ari umwana akumva bimubujije amahoro nubwo icyo gihe wenda rimwe na rimwe ataranahari yari ataravuka ariko ugasanga arimo arishyurira arimo arahingira nk'abantu kugira ngo yishyurire nka se ufunze kandi abizi ko batumvikana yanafungurwa yewe akaza akajya akomeza akamutera hejuru ariko twagira amahirwe baca mu isanamitima n'izindi gahunda ibintu bikagenda neza haraho rero tugiye tubafite benshi abantu barokotse genocide bagiye bababarira abo bagombaga kwishyuza kandi akenshi ugasanga nka kuriya neza Esperance yavugaga umuntu yateye intambwe atangira kwishyura wa wundi nawe arareba navuga ngo umwe yatangiye nk'urugendo ari maza undi nawe agira atya baratangiye sinzi uko ku mutima byagenze atera intambwe bahuriramo hagati
ugasanga rero ikibazo kiracyemutse kuko akenshi nubwo amategeko abahara ariko buriya amategeko ngarusha mubuye kuremera amategeko aracyayi cyane sibyo kuko buriya no kuvuga ngo amategeko nkuko bajya babivuga tujye tunatekereza iyo wenda igihugu kidahitamo gahunda cyafashe wenda akaba ati umuntu wese wagize uruhare muri genocide wishe acira urwo gupfa cyari kuba ari ibintu biteye ubwoba cyangwa se nk'ubu umuntu wese kugeza kuri uno munota utarishyura umutungo ahita atabwa muri yombi ibyo byose rero ikaze kuri Rwanda Star TV niba utarakanda subscribe kandi aho none amakuru yizewe kandi acukumba yatazajya gucika